Mbanje kubasuhuza mbifuriza ikaze muri Bright English Program. Uyu munsi dufite isomo rya kane rya porogaramu yacu. Mu isomo riheruka twari twarebeye hamwe amagambo akoreshwa mu rurimi rw'Icyongereza atangirwa n'inyuguti ya E ndetse na F, aho twarebeye hamwe uko asomwa ndetse n'icyo asobanura mu rurimi rw'Ikinyarwanda. Uyu munsi turiga amagambo atangirwa n'inyuguti ya G ndetse na H. Turebere hamwe uko asomwa ndetse n'icyo asobanura mu Kinyarwanda. Reka duhere ku magambo atangirwa n'inyuguti ya G. Muri aya magambo harimo amagambo yerekeye places, aribyo kuvuga ahantu. Muri aya magambo harimo ijambo garden. Garden dusoma garden, garden. Iri jambo rivuga ubusitani. Hari n'ijambo garage. Garage dusoma garage, garage. Iri jambo rikavuga igaraje, ariho hantu imodoka zikorerwa cyangwa se zibikwa. Hari n'ijambo gate. Gate dusoma gate, gate. Ijambo rikavuga irembo. Hari n'ijambo ground. Ground dusoma ground, ground. Ijambo rikavuga ku butaka cyangwa se hasi. Hari n'ijambo ghetto. Ghetto dusoma ghetto, ghetto. Iri jambo rikavuga aho dukunze kwita mu kajagari, mbese nyine amazu yubatse mu kajagari. Hari n'ijambo gym. Gym dusoma gym, gym. Iri jambo rikavuga inzu yabugenewe ikorerwamo imyitozo ngororamubiri. Hari kandi n'amagambo yerekeye people, aribyo kuvuga abantu. Muri aya magambo tubonamo ijambo giant. Giant dusoma giant, giant. Iri jambo rikavuga umuntu munini. Hari n'ijambo God. God dusoma God, God. Iri jambo rikavuga Imana. Hari n'ijambo grandmother. Grandmother dusoma grandmother, grandmother. Ijambo rikavuga nyirakuru w'umuntu. Hari n'ijambo grandfather. Grandfather dusoma grandfather, grandfather. Iri jambo rikavuga sekuru w'umuntu. Hari n'ijambo girl. Girl dusoma girl, girl. Ijambo rikavuga umukobwa. Hari n'ijambo guest. Guest dusoma guest, guest. Iri jambo rikavuga umushyitsi. Hari n'ijambo guardian. Guardian dusoma guardian, guardian. Ijambo rikavuga umwishingizi wawe cyangwa se umuntu uhagarariye umwana muto. Iri jambo kandi rinasobanura umurinzi. Hari kandi n'amagambo yerekeye foods and drinks, aribyo kuvuga ibiribwa n'ibinyobwa. Muri aya magambo hazamo ijambo groundnuts. Groundnuts dusoma groundnuts, groundnuts. Iri jambo rikavuga ubunyobwa. Hari n'ijambo guava. Guava dusoma guava, guava. Ijambo rikavuga amapera. Hari n'ijambo ginger. Ginger dusoma ginger, ginger. Iri jambo rikavuga tangawizi. Hari kandi n'amagambo atangirwa n'inyuguti ya G yerekeye professions, aribyo kuvuga imirimo. Muri aya magambo hazamo ijambo gardener. Gardener dusoma gardener, gardener. Ijambo rikavuga umuntu ukora mu busitani. Hazamo kandi n'ijambo grocer. Grocer dusoma grocer, grocer. Ijambo rikavuga umuntu ucuruza ibyo kurya. Hari kandi n'ijambo guard. Guard dusoma guard, guard. Ijambo rikavuga umurinzi. Hari kandi n'amagambo yerekeye objects and animals, aribyo kuvuga ibintu n'inyamaswa. Muri aya magambo. Hazamo ijambo glass, glass. Dusoma glass, glass. Iri jambo rikavuga ikirahure. Hari n'ijambo glass, glass. Dusoma glass, glass. Ijambo rikavuga ubwatsi. Nubwo bisomwa kimwe, turebe ko bitandikwa kimwe kandi bidasobanuye ikintu kimwe. Hari n'ijambo gold, gold. Dusoma gold, gold. Iri jambo risobanura zahabu. Hari n'ijambo gloves, gloves. Dusoma gloves, gloves. Iri jambo rikavuga gants. Hari n'ijambo goal, goal. Dusoma goal, goal. Iri jambo rigasobanura intego cyangwa se igitego. Abakunzi b'imikino babyumva vuba. Hari n'ijambo geography, geography. Dusoma geography, geography. Iri jambo rikavuga isomo ryigirwamo ubumenyi bw'isi. Hari n'ijambo gas, gas. Dusoma gas, gas. Iri jambo rikavuga gaze, benshi turayizi, ni igicanwa cy'umwuka. Hari n'ijambo gift, gift. Dusoma gift, gift. Iri jambo rikavuga impano. Hari n'ijambo gap, gap. Dusoma gap, gap. Iri jambo rikavuga icyuho. Hari n'ijambo goat, goat. Dusoma goat, goat. Iri jambo rikavuga ihene. Hari n'ijambo giraffe, giraffe. Iri jambo dusoma giraffe, giraffe, rigasobanura inyamaswa yitwa twiga. Reka noneho turebe amagambo atangirwa n'inyuguti ya H. Muri aya magambo harimo amagambo yerekeye places, aribyo kuvuga ahantu. Muri aya magambo dusangamo ijambo house, house. Dusoma house, house. Ijambo rigasobanura inzu. Hari n'ijambo home, home. Dusoma home, home. Ijambo rikavuga mu rugo. Hari n'ijambo hospital, hospital. Dusoma hospital, hospital. Iri jambo rikavuga ibitaro. Hari n'ijambo hill, hill. Dusoma hill, hill. Iri jambo rikavuga agasozi. Hari n'ijambo hotel, hotel. Dusoma hotel, hotel. Iri jambo rikavuga hoteli. Hari kandi n'amagambo yerekeye people, aribyo kuvuga abantu. Muri aya magambo dusangamo ijambo husband, husband. Dusoma husband, husband. Ijambo rikavuga umutware w'urugo. Hari n'ijambo humble, humble. Dusoma humble, humble. Ijambo rikavuga uciye bugufi. Hari n'ijambo head teacher, head teacher. Dusoma head teacher, head teacher. Iri jambo rikavuga umwarimu uhagarariye abandi. Hari n'ijambo host, host. Dusoma host, host. Ijambo rikavuga uwakira abitabiriye. Iri jambo rikunze gukoreshwa mu birori cyangwa mu rusengero. Hari kandi n'amagambo yerekeye foods and drinks, aribyo kuvuga ibiribwa n'ibinyobwa. Muri aya magambo harimo ijambo honey, honey. Dusoma honey, honey. Iri jambo rikavuga ubuki. Hari kandi n'amagambo atangirwa n'inyuguti ya H yerekeye professions, aribyo kuvuga imirimo. Muri aya magambo hazamo ijambo hairdresser, hairdresser. Dusoma hairdresser, hairdresser. Ijambo rikavuga umwogosha. Hairdresser, ijambo rikavuga umuntu utunganya imisatsi. Hari n'ijambo hunter. Hunter, dusoma hunter, hunter, ijambo rikavuga umuhigi. Hari n'ijambo housemaid. Housemaid, ijambo dusoma housemaid, housemaid, ijambo rigasobanura umukozi wo mu rugo. Hari n'ijambo housekeeper. Housekeeper, dusoma housekeeper, housekeeper, ijambo rikavuga umuntu ushinzwe amasuku yo mu rugo. Iri jambo ritandukanye n'iryo hejuru, housemaid, kubera yuko housekeeper we aba ashinzwe amasuku yo mu rugo, naho housemaid aba ashinzwe ni wa mukozi wo mu rugo ushinzwe imirimo yo mu rugo mbese igiye itandukanye, naho housekeeper we icyo aba ashinzwe by'umwihariko ni amasuku yo mu rugo. Hari kandi n'amagambo yerekeye objects and animals, aribyo kuvuga ibintu n'inyamaswa. Muri aya magambo hazamo ijambo hump. Hump, iri jambo dusoma hump, hump, iri jambo rikavuga dodani, ariko rinavuga igice cy'umubiri w'ingamiya kiri ku mugongo wayo. Hari n'ijambo health. Health, dusoma health, health, ijambo risobanuye ubuzima. Hari n'ijambo head. Head, dusoma head, head, ijambo risobanuye umutwe. Hari n'ijambo heart. Heart, dusoma heart, heart, ijambo rikavuga umutima. Hari n'ijambo heel. Heel, dusoma heel, heel, iri jambo rikavuga agatsinsino. Hari n'ijambo hat. Hat, dusoma hat, hat, ijambo rigasobanura ingofero imwe ifite urugara. Hari n'ijambo hammer. Hammer, dusoma hammer, hammer, iri jambo rikavuga inyundo. Hari n'ijambo hard. Hard, dusoma hard, hard, iri jambo rikavuga ikintu gikomeye cyangwa kigoye. Hari n'ijambo hope. Hope, dusoma hope, hope, ijambo rikavuga ibyiringiro cyangwa se ukwizera. Hari kandi n'ijambo hit. Hit, iri jambo dusoma hit, hit, iri jambo risobanuye ubushyuhe. Hari n'ijambo hot. Hot, dusoma hot, hot, iri jambo rikavuga ikintu gishyushye. Hari n'ijambo hole. Hole, dusoma hole, hole, ijambo rikavuga umwobo. Hari kandi n'ijambo how. How, dusoma how, how, iri jambo rikavuga isuka. Hari n'ijambo handkerchief. Handkerchief, dusoma handkerchief, handkerchief, ijambo rikavuga umushwara. Hari n'ijambo hollow. Hollow, dusoma hollow, hollow, ijambo rikavuga ikintu giteye ubwoba. Hari n'ijambo hen. Hen, dusoma hen, hen, iri jambo rikavuga inkokokazi. Ni n'aha dusoreje isomo ry'uyu munsi. Mu isomo ry'uyu munsi, ni n'aha dusoreje isomo ry'uyu munsi, aho turebeye hamwe amagambo atandukanye akoreshwa mu rurimi rw'Icyongereza atangirwa n'inyuguti ya G ndetse na H. Mu isomo rikurikiyeho tuzarebera hamwe amagambo atangirwa n'inyuguti ya I. ndetse na J. Mbashimiye ko mwaje, naho ubutaha.